Umuntu witwa Mitsutsu wa musore, ibyashobokaga abavandimwe n'inshuti mwarabikoze, mwagize neza. Ariko uyu muhungu njya nibuka avuga ko yagurishije channel ye yakiniragaho, Agurisha moto. Ayiwe. agurisha moto, agurisha ibintu Kandi byose. yatangiye ari umumotari n'ubundi. Yaje ari umwana wishakisha kugeza ubwo agize icyo atunga. Ageraho. Banyarwanda rero, inshuti, bavandimwe, abo basangiye umwuga, abafite aho mumuzi ndetse n'abadukurikira, ya code niba muyibuka, Ya, ni nimero, yari nimero, ntabwo ari niba code. ari nomero Nta ye. kibazo. Muze kuyireba, bari ku buhanga bw'ibyuma, mumfashe muyirebe, muyishyire kuri aka kavidewo, noneho tumugurire moto ya Sipiro. Sipiro dutangize, okay. Noneho channel yo yayigurishije, nasanga yamwunguraho make, Nayo tuyimugurire, tuyigure, agaruke mu tuyimusubize. kazi, kuko umuvandimwe yagiye. Uriya muhungu rero akwiye kongera akadushimisha nk'ubu akantu k'icyatanu. N'ubu nubwo nagakubita amaso ndaseka amarira akaza, kandi iyo ndimo guseka nkarira, mu mutwe hari biba biruhuka. Ngewe ndasabye abumva bishoboka babikore. Buri wese Kandi mu arebe mutima abigenza. ukunze, uwumva utabikunze ubireke. Ubwo ni ukumugurira ka kamoto ka Sipiro yari asanzwe afite n'agacone ke, tukareba ko kagaruka. Mu gihe abandi bantu barimo abakinnyi ba filime, abandi bantu barimo abanyamakuru bagiye batandukanye bakoranye n'uyu mugabo bita Mitsutsu, nyuma y'uko ibintu byose abitanze bikamushiraho, agatanga moto yatwaraga, dore ko ajya gutangira filime yahoze ari umumotari. Rero nyuma y'uko apfishije cyangwa se apfishije Desire umuvandimwe we, ndetse akamutangaho byinshi bye yari afite kugira ngo amuvuze, byose bikamushiraho, abantu bose bose ntawigeze avuga ati: "Tujye kureba Mitsutsu, twongere tumuzamure, twongere twumvikanishe izina rye mu bantu, twongere turebe ko yabona akamoto cyangwa se ibindi bintu." Ariko uwitwa Mutesi Scovia, uwitwa Scovia we, ibyo amukoreye ni ibintu bitabaho, ni ibintu byo kwishimira, ni ibintu birimo umutima mwiza, ni ibintu buri wese yareba akavuga ko Scovia ari umwe mu bantu beza bari mu Rwanda, mu banyamakuru, mu babyeyi muri rusange, dore ko yita ku bantu kandi akabavugira. Umuntu witwa Mutesi Scovia rero arakomeje, akomeje intego ye ni imwe, ni uguhereza Mitsutsu moto ya Sipiro, moto nshasha, akamugarurira na channel ye yabuze cyangwa se yagurishijwe, kubera ko kuri ubu ngubu uwitwa Mitsutsu asigaye ubumwe, nta kintu afite kindi cyo kuba yaheraho ngo avuge ngo agiye gutangira. Nta channel afite kuko yaragurishijwe ngo atangire akine comedy, nta moto afite ngo yongere abe umumotari. Ni ukuvuga ko usibye Scovia wenyine umurwanyeho, utekereje ku buzima bwa Mitsutsu ndetse akaba agiye kubuhindura, akamugaruza, akagarura buri kimwe cyose Mitsutsu yari afite, ni ukuvuga ngo nta wundi muntu wari warigeze utekereza ibi bintu. Mitsutsu ubwe yakinnye muri comedy za Killaman. Killaman ni umwe mu bantu binjirizwa na filime, wakagombye kuba ari we ufata iya mbere agafasha uyu nguyu Mitsutsu. Mitsutsu yakoranye na ba Dogiteri Nsabi, abo ni abantu bamaze kubona amafaranga ahagije ku buryo baza bagafasha Mitsutsu. Ba Nyagiso twarababonye bajya kumutabara, gusa abo bose bavuyeyo birangirira aho ngaho. So rero ku bantu rwose bashyigikiye igitekerezo cya Scovia ushaka kumuhindurira ubuzima, akamwereka ko inyuma y'ibibazo haba hari abantu bagutekerezaho, akamwereka ko ibyishimo nabyo bishobora kuza, akamwereka ko nubwo yabuze umuvandimwe agikeneye gukora. Rero niba nawe uri inyuma ya Scovia, rwose uri uw'agaciro cyane. Iyi moto izaza ihindura ubuzima bw'uyu nguyu Mitsutsu, kubera ko Mitsutsu yinjiye muri Kigali ubundi ari umumotari, ntabwo yari azi ko azakina filime. Yinjiye muri filime by accident, bimeze nk'aho. ari impanuka. Gusa nanone nubwo ari impanuka, impano ye yari ayifite kandi yarayigaragaje. Niyo mpamvu rero nubwo atazamutse cyane agere ubwo kugura imodoka, Mitsutsu ni umwe mu bantu bakunzwe cyane, dore ko channel yagurishije ya Mitsutsu Empire yari ifite abayikurikira barenga 300,000. Ni umwe mu bantu bakoze indirimbo zigakundwa zo kwamamaza, dore ko indirimbo yakoze yo kwamamaza yarebwe n'abarenga miliyoni. Urumva ko ni umuntu wari umaze kwandika izina. Ndabizi neza mu bantu bari kunkurikira avuze ko uwitwa Mitsutsu ari umwe mu bantu 15 ba mbere bitwara neza imbere ya kamera mu Rwanda, bazi gukina ibyo bakina babyumva. Ndabizi neza ntawantera amabuye. Niyo mpamvu rero uyu nguyu Mitsutsu kugaruka, abantu benshi ndabizi neza barabyishimiye, ndetse nawe nkurikiye ndabizi neza urabyishimiye, kubera ko ni ibintu byo kwishimira kongera kubona Mitsutsu agaruka mu kibuga, agaruka muri sinema, yongera akagarura ibyishimo by'abafana be bari barabuze. Ndabizi nawe ushobora kuba uri umufana, gusa nawe utaba umufana wa Mitsutsu, ndabizi neza ko uyu nguyu bita Mitsutsu nawe umukunda kandi utamwifuriza ibibi. So rero Scovia twamushimira, tukamubwira ati: "Thank you, thank you, thank you, thank you," kongera kutugarurira Mitsutsu. Na Mitsutsu we ubwe byamurenze, byamurenze. We nta kintu na kimwe afite cyo kuvuga ku neza yagiriwe na Scovia, kubera ko umuntu uguha moto, ubundi moto ya Sipiro igura miliyoni, miliyoni rwose. Urumva ko ari ikintu kitoroshye kuba yagarura channel ya Mitsutsu yari ihagaze agaciro katari munsi ya miliyoni 3. Urumva ko ni miliyoni nyinshi kuba rwose yazimuhereza akazikura mu ntoki. Ubundi aya ni amafaranga atatangwa na buri umwe wese, ni amafaranga atatangwa na buri umwe wese kubera ko agukunda byonyine, ahubwo ni umutima mwiza wa Scovia ukomeje kuba yahindura ubuzima bwa Mitsutsu. Abantu batari bazi rero n'izina rya Mitsutsu, we ubwe yitwa Kazungu Emmanuel. Urumva ko ari umuntu ugiye kubona ineza iturutse kwa Mutesi Scovia. So rero ngiye mwakomeje kubana, nitwa The Brown in The Brown 250. Ndasaba buri umwe wese wankurikiye kuba yakora subscribe, agakanda ku nzogera, akajya muri comment, akavuga uko byumva. Tuzongere dusubire naho ubutaha.